mbanze nihanganishe buri muntu wese yego wagize icyo kibazo cyo kuba yaratsinzwe n'urugamba rw'urugo yego asubundi urugo n'urugamba kuri wowe mbo urugo ni ishuri ubundi ishuri ishuri ritarangira ariko mama muvuga ngo yatsinzwe n'urugamba aho bigera rukamera nka ryo bigera rukamera nka ryo rese ni urugo byageze mu kurwana yego byageze mu guterana amagambo akomeye mu gusebanya cyo gihe uburi kwagiye mu ntambara ntago rero umuntu wese uje gushaka abayiteguye intambara ubyo kuri tuba twumva ari ibintu byiza nubundi tubwirwa ko urugo ari ijuru rito umuntu wese rero aba yagiye gushaka ijuru rito niyo mpamvu nihanganishije umuntu wese urugo rutabereye ijuru rito ahubwo rukamubera urugamba nihanganishije uwo muntu wese byarabayeho gutyo ariko nubwo mfite amagambo yabafashe ariko hakaba nabo bitera imbaraga urumva yego kuva mu ngo ibyo kuri kuva mu ngo kugusohoka mu rugo naka ari ikintu kiba gikomeye cyoroshye cyane ntabwo kiba ari ikintu kiba cyoroshye ni ikintu kiba gikomeye ariko kibaho ikintu umuntu atashishikariza abantu cyane kuva mu ngo kuko bigira ingaruka nyinshi zitandukanye yego ariko none ntabwo twashora abantu ngo niba byanze wiyahure ariko none nta nubwo wabibona nk'akantu koroshye ku buryo umuntu navuga harimo guhuza yego iyo hajemo kudahuza rero yaba kugira ibigare bitandukanye cyangwa se kugira abajyanama batari beza ukaba wava mu rugo niba urugo rwawe rugizwe n'abantu babiri babaye umwe ikintu kiba gihindutse ikintu cyo gukomeretsa abantu benshi yego yaba ababyeyi babo bashakanye yaba abana babyaye ndetse n'imiryango yabo muri rusange mu by'ukuri ntago ari ikintu cyo kwiratwa cyane ko nge nyibona nk'ikintu kitanejeje kigayitse yego ntago divorce ari ikintu kiba kinejeje cyane cyo kuratwa uretse se harabayeho no gusezerana hari ngo nyinshi zitandukana ntitunabimenye bitewe n'ukuntu babanye bameze nk'abakinaga zibana ziba divorce ziba bakaguma mu rugo niba kaguma mu rugo ariko niko kabi bariya niko kabi mama uvuga ko ari kabi kuko nkunda kumva abantu benshi bavuga ko ibyo bintu byababayeho ujya kumva habayemo urupfu impfu yego utihanganye nago washobora urugo urugo rwubakwa no kwihangana ariko ikintu cya mbere ni urukundo nshuti zanjye iyo ukunda umuntu uramubabarira ubanga umuntu ushyira hanze urugo ikintu cyose kibaye ukajya kukiganiriza bagenzi bawe wowe mudamu ikintu cyose kibaye ukajya kukiganiriza bagenzi bawe iyo bagenzi bawe ugenda ubaganiriza ikibazo ufite mu rugo rwawe bashobora kukuzinura urugo rwawe burundu uzi ko hari igihe ushobora kuganiriza umugore umaze imyaka itanu mu rugo atazi umwenda w'umugabo kandi akora ibishoboka byose yiyambika ukajya kumuganiriza ngo wowe ngo umugabo wawe ngo ntabwo ngo yakuguriye ngo impano ngo kuri anniversaire we umugabo watanazi iyo anniversaire y'igihe ibera ataranabi ubukire ubukire butera umurengwe abakire batamenye imana bari abaragowe yego hari igihe areba ukabireba ubushobozi afite hari igihe hari n'igihe ugana n'umuntu nigeze gutya kakundi rero mwamaze gushwana muri babiri mugashaka ko kugira ngo mwiyunge hazazamo abandi bantu roba nta kintu na kimwe wakora ngo wunge abantu babiri bagiranye amakimbirane ari bakuru ikibazo cyavuze impamvu bidashoboka akenshi abantu babiri bashwanye nk'umugore n'umugabo ntawe ujya uvuga ikosa ry'undi barabeshya byanze bikunze niyo yarivuze burya yaryatuye cyane ababeshya kugira ngo rimurengere ariko ba bantu ubona bababaye baboze ntabyo yazana hano ntabwo aba afite ubushobozi bwo kubivuga ntabwo afite ubushobozi bwo kubibona noneho iyo umukunda iyo ukundaga umugabo wawe urumva mugatandukana agakoresha imbaraga zose mugatandukana ntabwo wabizana hano ngo ubashe no kubivuga kuko birashoboka igihe ukunda umuntu akashyira imbaraga mu kutagushaka iyi rwose noneho rero kubera urukundo umukunda reba ntashobora kukuvuga nabi umugore ukunda umugabo we agahatiriza bikanga niba ashaka ahangaha bantera amabuye umugabo rugashira umugore rugihari ntiwakumva muvuga nabi papa w'abana ntamuvuga nabi mama w'abana ntavuga papa w'abana nabi urumva akomeza amwubaha y
Yes, nizere ko umeze neza uri amahoro aho uherereye hose. Nge nitwa Prince Robert umuhungu w'Imana n'abanyarwanda. Murabizi ko tubakunda. Niyo mpamvu twicara hano kuri kamera kugira ngo kuba kugama ibw'Imana tubazanira ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye. Abari mu Rwanda, bari hanze yarwo, mwese mukomeze mugire ibihe byiza. Imana y'amahoro ikomeze ibereke imbabazi zayo n'urukundo rwayo. Amen. Rwiza. Ngira umugisha n'Imana kongera kwakira umubyeyi Odette. N'umubyeyi mwiza ushima Imana. Umeze ute? Mbese neza ndashima Imana. Ubwo umeze neza mu kanya twari turi mu isereri rya telefone. Oh, nagizemo utubazo nyine telefone yanjye barayitwara. Ubundi itwarwa n'umumotari. Uyu mubyeyi twari tugiye gukorana ikiganiro telefone ye barayitwara ariko nzi neza ko Imana izaguha indi. Yego. Tugira abakunzi benshi cyatsi 078. Umuntu ashaka ku supportinga nyine telefone yanjye nkoya ayibona cyangwa se nkagura indi. Hari no wayingurira kamamaga kambwira ati rwose mubyeyi pole sana. Eh nkuguriye aga telefone. 078. 078 5 9 17 72 0. Yego. Nundi nitwa Odette Nkamiye. Babagabo batereta bo reka tubabwire ngo atasiyo uyu mubyeyi w'umu mama ufite umugabo we urukumva sibyo se abo mujye ku ruhande Odette kiganza kigire gutya kugira ngo babone ko byarangiye nubwo sige ngo bazirengaho sibyo hanyuma nishimiye kukwakira ubundi tujye kuganira nande kugira ngo dukurikiye ari abantu babaje ari bashya amenye ngo ninde tujye kuganira nitwa Odette Nkamiye nkaba ndi umu mama ushima Imana ubuzima busanzwe n'ubundi ndi umuririmbyi ndirimba muri korali nkaririmba no ku giti cyanjye kandi mfite nyine na cano ankoreraho ibiganiro nitwa Odette Nkamiye ubundi nyine isacinze Odette Nkamiye hita umbona mba mpari ntabwo ndi umushyashya n'umuhanzi w'icyamamare sinamamaye cyane ariko mbirimo yego uzi impamvu ubundi abizera bakwiye kwamamara umuntu ngo yamamara kugira ngo yamamaze yego rero twebwe twamamaza Kristo ubundi twamamaza data twese twakagombye no kugira ngo twamamare tumwamamaze mu bwamamare bwacu yego abantu babonemo Imana yego uziye ko haje gusanga bikongana ntago Yesu akunda public koko bisaba ko ikivunge kiva mukajya ahiherereye yego ukaza nibura ufite ijambo ry'umuruje kubabwira na naho ngaho Odette n'uyu nguyu niyo mpamvu tuba tugomba gusaba Imana kugira ngo iduhe ikintu kizima niba koko tuvuga data wa twese iturinde kwihimbaza yego ako wadushyize imbere y'Imana tukaganira nibyo reka mbanze nsaba Imana imbaraga yego nitangire ikiganiro turagushimye Imana yacu izina ryawe rihabwa icyubahiro abana bawe tugarutse imbere yawe tugushimira ko wabanye natwe no kuba tugihumeka n'imbabazi za izina ryawe rihabwa icyubahiro reka aka kanya rero nyakubahwa abantu tugiye kuganira nabo mu bihugu bitandukanye buri wese ahabwa umugisha nawe tinde kuvuga ibyo twishakiye ahubwo duhe kuvuga ibigira umumaro ku bantu iki kiganiro kibi cy'ingenzi ku miryango cy'ingenzi ku rubyiruko kibi cy'ingenzi kuri buri muntu wese ugiteze amatwi mu izina rya Yesu amen amen amen, amen. Hanyuma Odette tugiye gukora ivugabutumwa rishingiye kuri famiye cyangwa se ku muryango yego uri umubyeyi urubatse ufite urugo ari ikintu nabonye muri sosiyete yacu cyangwa babyise izina ntakunda ngo ni imihanda sibyo yego donc mbona ku makamera menshi agiye atandukanye ubuhamya bw'abamama n'abo papa bake ariko benshi ni abamama yego baza batubwira inkuru z'uko batsinzwe n'urushako yego ese umuntu watsinzwe urugamba akwiye kubyirata cyangwa araceceka nibiziye ngaruka bigira kuri sosiyete yacu naho tugiye kuganirira utuganirize nk'umubyeyi ese hagakozwe iki yego rwaye karibu murakoze cyane Robert ambere ya byose reka mbanze nihanganishe buri muntu wese yego wagize icyo kibazo cyo kuba yaratsinzwe n'urugamba rw'urugo yego asubundi urugo n'urugamba kuri wowe mbo urugo ni ishuri ubundi ishuri ritarangira ariko mama uvuga ngo yatsinzwe n'urugamba aho bigera rukamera nkarwo aho bigera rukamera nkarwo ariko bigera rukamera nkarwo rese ni urugo byageze mu kurwana yego byageze mu guterana amagambo akomeye mu gusebanya icyo gihe uburi kuwagiye mu ntambara
ntago rero umuntu wese ujya gushaka aba yiteguye intambara by'ukuri tuba twumva ari ibintu byiza n'ubundi tubwirwa ko urugo ari ijuru rito umuntu wese rero aba yagiye gushaka ijuru rito niyo mpamvu nihanganishije umuntu wese urugo rutabereye ijuru rito ahubwo kamubera urugamba ihanganishije uwo muntu wese bya byarabayeho gutyo ariko nubwo mfite amagambo yihanganisha mfite n'inama ku bantu bagize icyo kibazo cyangwa se bagize iyo mbogamizi yego nkaba rero mfite n'inama nagira abakiri mu ngo zikiri ijuru rito cyangwa se bigenda ari uko bwijuru n'uko bukeye bitakihinduka ijuru rito ahubwo bakababona ko harimo hazamo urugamba yego ubu buhamya tubona bwinshi bugiye butandukanye ku mbuga nkoranyambaga ku ma YouTube n'ahandi hose hagiye hatandukanye kuri wowe nk'umubyeyi ucubatse urugo ubibona ute ubifata ute se birakwiriye cyangwa akwiye ko umuntu ashobora gutsindwa n'urugo agahita abigira ibyirato nubwo nahita nshinja ngo abantu barabirata ariko hari abantu nyine baba bafite ibikomere yego none ibikomere byabo bakumva babisangiza abagenzi babo sinzi niba ari bwo babona ari nk'umuti ariko ushobora kumva ko kusangiza abandi yenda biri bubafashe ariko hakaba n'abo bitera imbaraga urumva yego kuva mu ngo by'ukuri kuva mu ngo kugusohoka mu rugo ntabwo ari ikintu kiba gikomeye cyoroshye cyane ntabwo kiba ari ikintu kiba cyoroshye ni ikintu kiba gikomeye ariko kibaho ikintu umuntu atashishikariza abantu cyane kuva mu ngo kuko bigira ingaruka nyinshi zitandukanye yego ariko none ntabwo twashobora abantu ngo niba byanze wiyahure ariko none nta nubwo wabibona nk'akantu koroshye ku buryo umuntu navuga rimwe wumva ko ikiza ari ugusohoka mu rugo ukagenda yego hari igihe kuri wowe impamvu zatuma usohoka mu rugo ni izihe kuba nasohoka mu rugo aka kanya wenda impamvu ubwo zanatera n'undi runaka yego ashariko nyine ntabwo ndi bukigire rusange kuko nshobora kuba impamvu yansohora mu rugo undi itamusohora yego ariko hari igihe wumva nk'impamvu yasohoye umuntu mu rugo akaba hakurikiye n'ikiganiro umuntu yakoze ikintu cyamusohoye mu rugo ukumva harimo no kutita ku bintu no kutita ku nshingano yego z'ibyamujyanye ubundi mbere y'uko umuntu ajya mu rugo reka nsubire inyuma gato y'ukuntu umuntu yinjira mu rugo mu rugo ntabwo tugenda twumva ko tugiye mu bintu byo bya paradizo nubwo twasobanuye ngo urugo rushobora kuba ijuru rito urugo rwaba ijuru rito pe mu gihe harimo umunezero mu gihe harimo guhuza iyo hajemo kudahuza rero yaba kugira ibigare bitandukanye cyangwa se kugira abajyanama batari beza ukaba wava mu rugo niba urugo rwawe rugizwe n'abantu babiri babaye umwe ikintu kiba gihindutse ikintu cyo gukomeretsa abantu benshi yaba ababyeyi babo bashakanye yaba abana babyaye ndetse n'imiryango yabo muri rusange mu by'ukuri ntabwo ari ikintu cyo kwiratwa cyane ko njye nkibona nk'ikintu kitanejeje kigayitse yego ntabwo divorce ari ikintu kiba kinejeje cyane cyo kuratwa uretse ko wenda bitewe n'uko umuntu yashaka kugisangiza abantu ashobora gusobanura wenda uko byamugendekeye nabwo numva bitari byiza hari igihe biza bikamena ubuzima bw'uko abantu babanye sinibaza niba umuntu wakubashye akagutoranya mu bandi ariko ngo hari n'abahurira mu nzira bagahita bakondokane ariko ntacyo wenda niba atari icupa ryari ryabateranije mukaba mwari mwabanje kujya mu rukundo urwo ari rwo rwose yego n'ubundi divorce ntabwo buri habayeho divorce haba harabayeho no gusezerana hari ngo nyinshi zitandukana ntitunabimenye bitewe n'ukuntu babanye bameze nk'abakinaga ziba divorce ziba bakaguma mu rugo bakaguma mu rugo ariko niko kabi bariya niko kabi mama uvuga ko ariko kabi niko nkunda kumva abantu benshi bavuga ko ibyo bintu byababayeho ujya kumva ukumva habayemo urupfu impfu ukumva rero umuntu yishe undi bitewe n'iki gukomeza kwihangana gukomeza sinabyita iki gukomeza kumva ko ariko zubakwa
ntacyo niko ingo zubakwa niko bigenda n'ababyeyi bacu nangwa n'abakurambere niko bazubatse ariko icyo nashishikariza abantu bo mu miryango cyane babona byakomeye nuko bajya batabaza Imana urarere urambabarira ikintu cyose nkunda kuzana n'Imana kuko Imana niyo yemera ko umugore n'umugabo babana sinzi niyo batandukanye iba yabyemeye cyangwa sibona gucike ako ntago ndimo nibaza impamvu murikije ko bibiri bivuga aya masezerano tugirana arakakaye ni hatali umuntu wese wayanani wahanini nawe buryo divorce hari uwanteriwe akavuga ati kirya kigore niki ariko ngiye kubisobanura kuko niba ari ya masezerano henshi tugirira mu matori atandukanye cyane dusezerana imbere y'Imana yego twaba dukenye twaba dukize kwaba durwa waba urwaye waba utarwaye waba uri muzima waba tubyaye twaba tutabyaye kirya kintu n'icyo abantu bakagombye kujya babanza kwigaho mbere kirya kintu abantu bakagombye kwinjira hari abarana kizi icyo kintu kibaho ko tubona ingo nyinshi zitandukanye ngo twari tumuranye ngo imyaka itatu ngo atabyara cyangwa itanu ngo tusa kubona ko nta kundi byagenda urumva sinari kwihanganira uwo muntu kandi ugasanga ngo bari barasezeranye ukaba kwibaza uti se basezerana yari yabisomye basezeranye iki basezeranye iki ubwo rero ugasanga ndakavuga ati mbona harabayeho kugira kuko navuye mu rugo hamaze igihe kirekire ambona no kwishyura inzu bizatunanira mbona umugabo yari yasesaguye cyangwa se umugore wanjye yarasesaguraga mva mu rugo ndagenda yego nyamara twaba dukenye twaba dukize ugasanga rya ry'amasezerano yego bari bayasinyiye banabyemeye n'imbere y'imiryango aho rero niho ndimo kukubwira ngo ujya kubona ukabona iby'abantu basezeraniye akaboko bamanitse batarabanje kubitekerezaho yego kuko hari abantu benshi cyane nyine imiryango itandukana umuntu arashobora kuganiriza njye ngira nyine amahirwe byo kuganiriza imiryango cyangwa se nkaragirirwa nabi ikizere abantu benshi bakampamagara ropa n'ukuri hari igihe nicarana n'abantu bakambwira ikintu bapfuye yego njye sinagipfa n'umuntu ngo tutatu ariko Imana yaduhaye no kugira ariko buriya njye ndimo ndagira inama abantu ngaruka kuri divorce iyo umuntu atari yajya marimo abona agiye kuyiva mu yumva byoroshye ariko uziko hari ahantu ushobora kugana n'umugore nyangana n'abantu benshi ugasanga umugore arimo kwicuza ibintu yakoze kandi akabyicuza nyuma bajya bangisha inama donc mu bitekerezo byabo bumva ko baregreta yego umva bicuza icyo bagize gute bakoze bakoze uburaka kanya nyine umuntu uri muri divorce cyangwa se wayikoze yego we wenda arumva icyo tuvuga umuntu umaze imyaka itanu muri divorce itaramuguye neza yego akaba amaze imyaka itatu muri divorce itaramuguye neza we arabizi ariko uyirimo ubaka kanya yaza no kuntuka umva ari byo bimworoheye ariko mbere yo gutekereza ikintu cyo gukora ntuka abanza arebe kubana cyangwa naganirize abanza arebe kubana urumva yabyaye abanza arebe ku miryango ariko kandi yego ajye anareba abamubanjirije mbere namara kureba abamubanjirije uwo muntu urimo ushaka gukora divorce niwe ndimo kuvuga nabanje kureba abamubanjirije uvuge se ko umugenzi wanjye yakoze divorce mbere imyaka ibiri cyangwa umwe mbona byaramwunguye iki urugo burya ni ishema ry'umuryango ko byagenda kose umutware wawe cyangwa se umudamu wawe uko mwasezeranye mumeze igihe mwagiyemo cyo kwinjira mu rukundo umwanya byabatwaye abana mwabyaye ntago mwagomba guhitamo batesha agaciro ngo kuko hari impamvu ibayeho ndetse ikomeye mu gihe habayeho kwihangana ukongera ukihangana ukabona biranze ntabwo mvuze ko utashaka uburyo bwo kugira ngo uzagwe mu rugo utanirereye abana cyangwa se n'ubuzima bwawe bukomeze bwangirike ntago nagushishikariza kuvuga ngo hama muri urwo rugo urimo kubabarizwamo ariko nanone niba ubona atari ikintu kirenze kuko ahanini divorce shutiza ituruka ku kudaca bugufi
kw'impande zombi. Urugo ndumazemo igihe kitari gitoya kirenga imyaka 10. Utihanganye nago washobora urugo. Urugo rwubakwa no kwihangana ariko ikintu cy'ambere ni urukundo. Shuti zanje iyo ukunda umuntu uramubabarira. Kandi iyo ukunda umuntu nta kosa na rimwe buri munsi hakabamo kurwana no gukomeretsanya. Abo bo nanjye nabagira inama yo gutandukana rwose. Ku gutandukana kwabo ariko kukaba ari gutandukana kutagambiriye gusebanya. Hari ikintu nabonye abagabo banga. Abagabo banga umuntu ushyira hanze urugo. Ikintu cyose kibaye kajya kukiganiriza abagenzi bawe. Uwe mudamu, ikintu cyose kibaye ukajya kukiganiriza abagenzi bawe. Iyo bagenzi bawe ugenda ubaganiriza ikibazo ufite mu rugo rwawe bashobora kukuzinura urugo rwawe burundu. Uziko hari igihe ushobora kuganiriza umugore umaze imyaka 5 mu rugo atazi umwenda w'umugabo kandi akora ibishoboka byose yiyambika ukajya kumuganiriza ngo wowe ngo umugabo wawe ngo ntabwo ngo yakuguriye ngo impano ngo kuri anniversaire we umugabo watanazi iyo anniversaire y'igihe ibera ataranabimubaza ariko ajya kuvuga ngo jyewe kubera ko umugabo wanjye atangurira impano kuri anniversaire atafata nkuko afashe runaka nanjye ubwo ngubwo umugabo nta nkunda urugo nzarusohokamo ngende ugasanga abantu barimo kugenda bapfutuntu turaho tutafitwamafusa twabantu umwe harabadamu harabadamu usanga amaze imyaka 2-3-5 mu rugo asiko guhaha ariwe bireba we nakaza akora yego takumva biganirira umugore ariko hari nugira ko kabazo gato yango umugabo niyo nkuri anniversaire bukacyaho dukorera ugasanga yakazanye ku kazi cyangwa se naho yirirwa cyangwa naho asengera ugasanga arimo aragenda byongorera abagenzi be ngo umugabo wanjye ntabwo ankunda se kubera ikimpamvu umugabo wanjye atankunda gutya urumva n'utuntu duto tumeze nko gukoza isoni yego noneho umugore umwe akajya akaba yaturuka ari akakubwira ati mva njye buri mezi 3 umugabo wanjye ngura igitenge kandi cya superi ataranakimuguriye kuko baravuze ngo usenye urwo abenshi ntago bagirirana urukundo cyane rwo kugirana inama simbizi nanjye ngira abantu inshuti zanjye ariko kugirana inama iyo abona ibyawe birimo kwanga rwose kuko nawe bafite byinshi cyane yanyuzemo tukaruke ku kintu cya a divorce niyo mpamvu ni z'ubuyobozi bwite za ngombwa ko harubwo bishobora kuba ngombwa impamvu no ku umuntu atandukana n'uri kandi agakenera kubaho bishashoboka ko hari byinshi cyane mu mwaragezeho cyangwa se ni yaba imitungo mito cyangwa se iminini niyo mpamvu usanga abantu benshi bagira divorce ariko nanone hari akandi kantu nibajije ho ruta yego ino miryango tubona ikomeye cyane kubera iki usanga n'ubundi ariyo yaka divorce nanjye ndanibaza n'abantu bari kurara ku musambi ndaje nkubwira ukuntu mbyumva nuko mbibona yego buriya divorce ahanini ituruka ku kwikanyiza kukwiyumva ukareka ukabona imitungo yawe ni myinshi n'iya mugenzi wawe ukabona ubukire ubukire butera umurengwe abakire batamenye imana bari abaragowe yego hari igihe areba ukabireba ubushobozi afite hari igihe hari n'igihe ugana n'umuntu nigeze kugana n'umuntu aravuga ngo wumva harimo areba ukuntu umugore we nyine yabyibushye atakibyishimiye hari n'igihe rero ureba ukabona ukavuga ngo uriya muntu ngo ntabwo ngo aberanye nanjye kandi icyo gihe umushakana ubona mwari muberanye nabyumvise mu mastari we umugabo akabona ni smart yabaye umuboga arafite amafaranga agashyira imbaraga zikomeye ngo atandukane n'umugore yishakira umwana muto cyangwa se undi muntu aho ari kubona ugeze ku irari rye yewe ushimishije kamere ye hariho n'abandi bibubatse bihanganye wa mugore akabona ibyo byose ariko umugabo akavuga ati njyewe nshinye umuntu twashakanye ariko gahunda zose ntaha mu rugo imiryango myinshi ibyo ngibyo niko ibikora ibayeho ariko mbona ntacyo
icyo ngibyo ntacyo niko babwiye wenda nago batunganiye imana ariko bararwubatse barabanye hariho nabagiraho bakagira gutya bagadunutrage gateha ikatwirerera abantu ibyo bintu rero usanga abantu babanye mu rugo yego ariko roba narukundo rubamo mwari bavuga ati bano bana bakure bano bana bakuremo ugasanga ubundi ikintu cyo gufuha iyo umugore n'umugabo bagifuhirana abakimo rukundo yego ushaka gufuhira umuntu udakunda nuko hari abarenza kubera ukuntu duteye mu mutwe hari ubuka gafata bita hasi ibintu akagira gutaka sekura ariko hari umugabo kwihorera kubera ukuntu abona byamurenze bimukoze isoni muri sosiyete akakwihorera si ikibazo yego akabaho atakigufuhira akakwihorera yumva yarajanjaguritse umutima muri we aramutse hariho nawe umuryango umeze gutyo ni ikibazo ese ubundi kugira ngo umugore n'umugabo amenye ko amukunda yabirebera nko kuki nabo umuntu kuba gukunda nta kintu wabireberaho yego nibyo ubwabyo iyo urukundo ruhari yego ntabwo rusobanura urukundo ntabwo rusobanurwa mu magambo iyo umuntu agukunda kandi niyo atagukunda urabimenya uretse ko hari igihe wicecekera ukavuga uti wa mugani ari nk'ibyo ngibyo nkubwira by'abantu baba baricecekeye baratuze navuze ati reka ntakunda reka twirerere abana usenya amaze gukura bataseka bataseka ariko umuntu akaba aguhima atagukubita aguhima atagukubita aho ugasanga ahanini kugira ngo abantu ba ingo zitandukane cyangwa zibane nabi zituruka muri mwebwe babiri kwa kundi rero mwamaze gushwana muri babiri mugashaka ko kugira ngo mwiyunge hazaza amabandi bantu roba nakina kimwe bakora ngo wunga abantu babiri bagiranye amakimbirane ari bakuru ikibazo cyavuze impamvu bidashoboka akesha abantu babiri bashwanye n'umugore n'umugabo ntawe ujye uvuga ikosa ry'undi reka reka barabeshye byanze bikunze niyo yarivuze burya yaryatuye cyane ababeshya kugira ngo rimurengere ariko ba bantu ubona bababaye baboze ntabyo yazana hano ntabwo abafite ubushobozi bwo kubivuga ntabwo abafite ubushobozi bwo kubibona none iyo umukunda iyo ukundaga umugabo wawe urumva mugatandukana agakoresha imbaraga zose mugatandukana ntabwo wabizana hano ngo ubashe no kubivuga kuko birashoboka igihe ukunda umuntu akashyira imbaraga mu kutagushaka iyi rwose noneho rero kubera urukundo umukunda reba ntashobora kukuvuga nabi umugore ukunda umugabo we agahatiriza bikanga umugabo rugashira umugore rugashira niba ashaka ahangaha bantera amabuye umugabo rugashira umugore rugihari ntiwakumva muvuga nabi papa w'abana ntamuvuga nabi mama w'abana ntavuga papa w'abana nabi urumva akomeza amwubaha ubundi umugabo ni ikintu cyo kubahwa ni umuntu wo kubaha ku rwego rurenze umuntu mwabyaranye umuntu wagushatse akaguhitamo n'umugore ndetse kandi niyo yaba yarashatse undi gusa nta bagabo bashaka abagore bagatandukana n'abagore babo bari bafite umugore agakomeza akera imbuto nziza ugasanga baranasubiranye agatunga abagore babiri kubera bwa bumuntu bwa wa mugore ubundi se bagira ngo uretse ko wenda n'ubushobozi buke hano tujye no mu muco wa kinyarwanda tuve ku idini uretse ubushobozi buke umuntu atunga abagore babiri cyangwa batatu yego samanuke nk'epfira mu mutara ugenda urebe usasanga umuntu atunze umugore umwe abagore babiri babanye neza bakundana abana babo bakundana uwo muco bawumenyereye ko umuntu ashobora kugira gute gutunga abagore babiri banakundana ariko mu gihe umugore wawe umusangana mesaje muri telefone kubera ko umuntu yamwandikiye agatima ari famiye z'inshuti zacu bigeze kugira icyo nibaza kuri ka gatima kano za kasitika umugabo aravuga ati ni ukuri ntago mbabeshya ntabwo nigeze mfata umuti wanjye ngo nkoherereze uyu mugore utu tuntu ni utuntu tuba kuri WhatsApp ugira gutya bakakohereza umuntu ntabirenze ariko si ukugira nafata umutima wanjye ngo ufata nka uwo mugore iki kintu wagisobanura turumva ko hari utuntu umuntu akora wa mugana wabaga ngo tumanyere utwo tujeste ukora ariko abantu adufatirwamo tukagukoza isoni utwo tuntu rero tumanyere ari amatelefone nshuti ya umuntu yakagombye no kumenya telefone ye akamenya uko ayikoresha abantu bakuru
kuko abantu tuganiriza hari igihe umuntu ashaka kukwandikaga wiriwe noneho sheri wagira ngo byabaye nk'ino zigasanga umeze ute n'iki wenda sinshishikiriza abantu ngo bite abantu sheri hako hari n'amagambo abantu babakore hakari n'igihe umuntu akwandikira akwandikira ikintu ukumva ntushaka kumubabaza kuko ibyo ngibyo byabaye rusange agira urukundo rwose umuntu akagirira urukundo umuntu batashakanye birahari uwabihakana abayigiza nkana nabeshye ibyo bintu bibaho ariko rero nubwo nagiye nago nari kuvuga kuri divorce gusa ntinjiye mu miryango ariko utuntu tugenda tuvuga icyo kintu uvuze tuzagikoreho ikiganiro naye n'indi topic nabonye abantu bahano ugomba kurinda ibyo uvuze yego ariko reka mfate indi pretty pig umuntu ashobora kuza akabati yo navuze ngo manika ikiganza abantu babone ko uri married sibyo unakabati yo hakibye ibyo nako bivuze umuntu wo gukunda kugukunda yego naga abantu bagukunda kubera ko ngo bazi ko ngo none se divorce warumva hari umukobwa wa divorushije kandi ikintu gitangaje iyo bari hari n'umuntu uva muri divorce kwambe mardi ukabona n'ubundi yari afite undi muntu iki giki cyo kirantangaza cyane roba uyu uramuntu babarakundaniye he zino nkundo hari inkundo ugiyemo abonye zimeze nk'aho ziri pirate tuno rukundo dukunda abagabo bacu ko ruba rukomeye zikura umuntu mu rugo nyuma y'iminsi mikeye ukabona afite undi muntu bari mu rukundo rushyushye cyane bazikura heko kugira ngo ukundane n'umuntu umugere mu rugo birushya ukabona umugabo papa w'abana wamuhinduye nk'aho ari umuntu udahwitse cyangwa mama w'abana ariko hari n'abandi bagabo nabo bagira ubupfura bakicecekirutse no kuvuga ngo social media n'imiryango ntibayitangarize cyane ibintu byabaye icyo kintu z'ahantu ukuntu kiba kimeze ngo gituruka twavuze kuri ubu buhamya kubahana twavuze kuri ubu buhamya twasimbutse n'ikindi kintu kimwe kiba ku bantu benshi yego umuntu akaza akabatiro ukibaza iyi mana yaretse ukabyara rimwe kabyara kabiri ibyo ngibyo nyine ngewe urambabarira itorero ntibikunda kuhaba ariko kiriya kintu nacyo abantu bakakirebanya ubushishozi yego umuntu amaze kubyara kabiri gatatu baranabanye maneka umuntu akaza akavuga ngo imana yambwiye ngo ntago bari ntago uyu nguyu yari wawe ukabona imana irimira hari n'ikindi kintu nabonye umuntu akavuga ngo umuntu ngo umaze gusaza ngo imana ngo izahuma amaso ngo umusore ukiri mutoya ngo amushake uwo musore ukiri muto ariko imana iramwanga ku buryo igushakira umudendezo nawe wo kubana n'umuntu ukiri muto ngo yumve ukuntu urugo rukiri ruto ruryoha byatewe n'abahanuzi yego byatewe n'abahanuzi ziriya ngo uzabicunge neza n'iyo biganiro nyuma yabyo uzamaye imyaka itanu bari mu isereri baricujije buri umwe umwe yaricujije ku giti cye urumva imana rero yaravuze ngo si byiza ko umuntu aba wenyine ariko nshuti ya umuntu nanone n'urwego rwe kuvuga ngo urwego rwe rero si ukumvuga ko umukire atashakana n'umukene yego cyangwa umukuze atashakana n'umutoya ariko bano abantu bashakana n'imyaka myinshi irimo nta nubwo numva ko urugo rwabo rushobora kuba ryohera ngo rujire uruto kubera kuko burya abantu baganira ibiganiro bingana n'imyaka yabo bihurijeho n'imyaka yabo niba umuntu agize imyaka 60 5 n'ufite imyaka 25 n'ukuri ntibahuze generation zabo ni zimwe twese twabaye batya iko natekerezaga mfite imyaka 10 na 20 kiza kuri mwe oya reka dufate abajya ntabwo ibyo yes kera uko bajyaga babyina wowe ujyaga kubona ukabona umusore n'umukobwa umwe parallel urabona ahantu undi n'ahantu kamera iteretse bakabyinira aho ngaho ku myaka y'abakera icyacu njye nabonaga bafatana bakajya bazengurutsanya akaboko yego sindi n'uri kunyumva neza ndi kubyumva cyane ndibuka ndakeka nawe uri muri generation yacu bajyaga babyina bafatanya amaboko yombi ari kumva umukobwa batazi kubibyina akamukandagira akaba ari abaturage siyo ariko uyu
njya mbona umukobwa agiye inyuma y'umusore agahena uri kumva ndakamutse ishano rya ukuri zapaye kwibuka kandi ugasanga nta kintu abantu babikozeho eh ugasanga abantu barabireba yego barashaka no kujya kubireba aha ugasanga mu muco naho rero turi kuvugira ngo ushanye mu kecuru wacu noneho mu gihe cya kera yakundanye eh Mujenere kumbwa tunama. Genda shaka ko bigenda gutya nkuko barunaka babigenjeje. Umukecuru ari kumuzanira uko babyinaga kera. Urumva na Imana ishiro generation. Zigezinga. Ikavuga ati we generation yawe na ba Odete na ba Evode nabandi muri kuri kigero kimwe. We are passing on the generation. Ariko abatoya no of the generation izabo baburi nguni tanye ubwashaza ruri kuvuga. They have bafite nabo nyine igihe cyabo yego yes abantu benshi bakuye kubimenya ikindi wenda nuko twamye tubiterura mu kiganiro ntago kuba umuntu yatsinzwe n'ubuhamya kuba yatsinzwe n'urugo si ikibazo yego ahubwo ikibazo ni ukuza kubibwira utaratsindwa n'uteganya kubikora ngo yumve ko ibyo hanyuma dusanga basatira n'umusozo w'ikiganiro cyacu yego abantu benshi bakuye kwicara bakamenya kuba ubuhamya butubaka cyane societe niba ufite ikibazo cya mariage cyangwa ufite ikibazo cya divorce warayikoze hari abantu benshi ushobora kugenda ukabitsa amabanga yawe abaganga abo mu mategeko nabo byabyemewe sibyo abashumba bawe ariko my dear to bring on public naguzi abantu bari kumva ikiganiro they are thinking like batekereza gute rero ndumva twaganiye byinshi waduhaye byinshi wumva keneye ahubwo inama za privacy atuvugisha kuri ya nimero waduhaye mu kiganiro tutangira yego hanyuma nababwiye ngo ufite YouTube channel yitwa Ahinkamye Odette bagende bagushyigikire ba supporting n'iki kiganiro turagishyiraho yego bagikurikire bagikurikire n'uwashaka kumbaza nibura mu gikari ngo anganirize ntabwo ndu mukuru cyane ku buryo yiza ariko mfite n'icyo nagaririza umuntu ushobora kuganiriza umuntu yego yego nanone nkomeza kwihanganisha abantu bari muri divorce ariko nonone nkomeza kubashishikariza kutabijyana hanze cyane kugira ngo batere n'urubyiruko ubwoba sikugana n'umuntu w'urubyiruko akakubwira ngo ejo bundi mbona nabandi batararumazemo kabiri bitewe n'ibyo bagenda bumva kuri social media ibyo umuntu aza akababwira kw'ibyamubaye kandi kiteka cyose umuntu yivuga yishyira heza yego wakoze kutuganiriza nakoze kubana natwe mu biganiro byacu reka dushimire umubyeyi waduhaye umwanya we nawe waduhaye umwanya wawe ukaba usoje ikiganiro murebe hasi ijambo bita subscribe mudushyigikire ibiganiro byacu byanakagaruka shalom nawe uta yego